Ndababwira nti rero yewe naremeye, barankingira kuko nashaka kwirinda iby'uwo munsi, iby'icyo cyumweru byahitanye abavandimwe bawe. Naho ibizaza nyuma y'imyaka 20, ubwo sakindi izaba ibyara ikindi. Reka mbabwire, ubu ibintu byose bigomba gucikamo kabiri. Abayobozi bagomba gucikamo kabiri, abarayiki bagacikamo kabiri, abizera bagacikamo kabiri, abapasitoro bagacikamo kabiri. Umva, sinzi ukuntu nabisobanura, ariko ndagira mbabwire ko bitoroshye. Ibintu bigomba gucikamo kabiri, bamwe bakaba abagambanyi, abandi bakagambanirwa. Nta ruhande rwa gatatu. Ubwo sakindi izaba ibyara ikindi. Nzagera iwacu mbitewe n'iki? Keretse kwizera uwo Mukiza, nta yindi nzira nziza nabona yo kugerayo. Nzagera iwacu mbitewe n'iki? Keretse kwizera uwo Mukiza, nta yindi nzira nziza nabona yo kugerayo. Emeza kimwe kimwe, sinareka inzira yo kugerayo. Yesu niwe Mwami utwara abami bo mu mahanga yose. Emeza kimwe kimwe, sinareka inzira yo kugerayo. Yesu niwe Mwami utwara abami bo mu mahanga yose. Ibuka Yesu ku musaraba, kandi nta cyaha yari yakoze. Iyo niyo nzira yatweretse yo kugerayo. Ibuka Yesu ku musaraba, kandi nta cyaha yari yakoze. Iyo niyo nzira yatweretse yo kugerayo. Emeza kimwe uti sinareka inzira yo kugerayo. Yesu niwe Mwami utwara abami bo mu mahanga yose. Emeza kimwe uti sinareka inzira yo kugerayo. Yesu niwe Mwami utwara abami bo mu mahanga yose. Yesu niwe nzira izangezayo, nimwiringira ntacyo nzabura. Ingeri iwacu i Yerusalemu nzinezererwa. Yesu niwe nzira izangezayo, nimwiringira ntacyo nzabura. Ningeri iwacu i Yerusalemu nzinezererwa. Emeza kimwe uti sinareka inzira yo kugerayo. Yesu niwe Mwami utwara abami bo mu mahanga yose. Emeza kimwe uti sinareka inzira yo kugerayo. Yesu niwe Mwami utwara abami bo mu mahanga yose. Emeza kimwe uti sinareka inzira yo kugerayo. Yesu niwe Mwami utwara abami bo mu mahanga yose. Emeza kimwe uti sinareka inzira yo kugerayo. Yesu niwe Mwami utwara abami bo mu mahanga yose. Yemwe bagenzi mujye Siyoni, mukenyere kigabo, muce ku musozi w'iruhanyu, uragoye kuwugenda. Hari amabuye, hari ahatemba, hari n'uruzuba, nicyo gituma mu. Hagenda hakenewe amazi. Yemwe bagenzi mujye i Siyoni, mukenyere kigabo, muce ku musozi w'iruhanyu, uragoye kuwugenda. Hari amabuye, hari ahatemba, hari n'uruzuba, nicyo gituma mu kuhagenda hakenewe amazi. Isengere, isengere mwene data, kuko benshi bariho bareka ibyizerwa nyakuri, bagakora ibitari iby'ukuri, bahakana ukuri. Ivomere, ivomera amazi azarama igihe uzaba wugarijwe. Bamaso, kuko hasigaye igihe gito tukabona Yesu. Isengere, isengere mwene data, kuko benshi bariho bareka ibyizerwa nyakuri, bagakora ibitari iby'ukuri, bahakana ukuri. Ivomere, ivomera amazi azarama igihe uzaba wugarijwe. Bamaso, kuko hasigaye igihe gito tukabona Yesu. Hazaba igihe cyo kugosorwa no kugeragezwa, ubwo umukristo azatungwa n'ibyo yiziganirije. Ubwo ibyo byose bimeze bityo, urwana intambara, izere Yesu Umukiza wacu yanesheje byose. Hazaba igihe cyo kugosorwa no kugeragezwa, ubwo umukristo azatungwa n'ibyo yiziganirije. Ubwo ibyo byose bimeze bityo, urwana intambara, izere Yesu Umukiza wacu yanesheje byose. Isengere, isengere mwene data, kuko benshi bariho bareka ibyizerwa nyakuri, bagakora ibitari iby'ukuri, bahakana ukuri. Ivomere, ivomera amazi azarama igihe uzaba wugarijwe. Bamaso, kuko hasigaye igihe gito tukabona Yesu. Hazaba igihe abasenga by'ukuri basenga mu mwuka, bazabasha gusobanura ukuri mu binyoma. Ubwo ibyo byose bimeze bityo, urwana intambara, Yesu agutegeka gukomeza ibyo ufite byose. Hazaba igihe abasenga by'ukuri basenga mu mwuka, bazabasha gusobanura ukuri mu binyoma. Ubwo ibyo byose bimeze bityo, urwana intambara, Yesu agutegeka gukomeza ibyo ufite byose. Isengere, isengere mwene data, kuko benshi bariho bareka ibyizerwa nyakuri, bagakora ibitari iby'ukuri, bahakana ukuri. Ivomere, ivomera amazi azarama igihe uzaba wugarijwe. Bamaso, kuko hasigaye igihe gito tukabona Yesu. Isengere, isengere mwene data, kuko benshi bariho bareka ibyizerwa nyakuri. Bagakora ibitari iby'ukuri, bahakana ukuri. Ngawe isengere. Ivomere. Isengere. Ivomera amazi azarama igihe uzaba wugarijwe. Bamaso. Bamaso, mwene Kuko data. hasigaye igihe gito tukabona Yesu. Ngawe isengere. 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 Isengere, mwene data, kuko benshi bariho bareka ibyizerwa nyakuri, bagakora ibitari iby'ukuri, bahakana ukuri. Ngawe ivomere. Ivomere, ivomera amazi azarama igihe uzaba wugarijwe. Bamaso, bamaso. Bamaso. Bamaso, mwene Kuko data. hasigaye igihe gito tukabona Yesu. Bamaso, mwene data. Kuko hasigaye igihe gito tukabona Yesu. Itorero ry'Abadivantisite b'umunsi wa karindwi rishingiye ku byo Bibiliya itwigisha, duhamya neza ko buri wese akwiriye gukingirwa. Abikora ni ukunyuranya n'ibyo Bibiliya itwigisha. Niba tuvuze ngo ubu mu minsi iri imbere turavuga ngo umuntu kuza mu rusengero, kuza mu misa, agombye kuba akingiye, kubera ko leta yarangije kugaragaza ko ifite ubushobozi bwo gukingira abantu mu mujyi wa Kigali, bikaba byarakozwe, nta mpamvu utasaba ko urwo rukingo ruba ruje, kubera ko wa muntu udakingiye uje gusenga, wa muntu udakingiye uje mu bukwe, wa muntu udakingiye uje mu kazi, mu ofisi, mu biro, ashobora kwanduza wa wundi ukingiye, ashobora kwanduza wa wundi ukingiye, ashobora kwanduza wa wundi ukingiye, kandi ntabwo yabuze urukingo. Ifaranga ry'ikoranabuhanga niryo rigiye kuba ifaranga ry'isi yose. Irangamuntu izaba itandukanye kuko izahabwa abantu bose, izahabwa kuva umuntu akivuka kugeza ubuzima bwe bwose, ubuzima bwe bwose, ubuzima bwe bwose. Hakaba hari n'umubare usimbura iyo nimero ya SDID. Yego, hazabaho karita yayo, ariko n'iyo utashaka kugendana iyo karita yayo, ushobora kuba ufite umubare w'iyo rangamuntu koranabuhanga. Igihe cyose ugiye ahantu gushaka serivisi bakenera nk'uko bakeneraga irangamuntu yawe, ushobora kubabwira uwo mubare cyangwa se umubare usimbura iyo nomero y'irangamuntu koranabuhanga, ukayibabwira, ukanabyemeza. Icyashyizwe mu kiganza cye ni microchip, harimo urufunguzo rwe, irangamuntu ye ndetse n'ikofi ye. Ibi ngibi nuramuka ubyemera, bivuze ko wemeye kugenzurwa byuzuye ndetse no gukontororwa. Bitekerezeho rero, mu rwego rwo kugenzura abaturage bose bitwaje abana batoya, mu gihe umwana avutse agenda akura, agenda agimbuka, ndetse n'abandi bari mu rwego rwo hejuru. Nyamara muri irangamuntu niho bagiye gukorera ikindi gisekuru gishyashya, kandi ahangaha bivuze yuko muri irangamuntu uzabaho nta mahitamo wongeye kugira. Yohana ubwo yari kuri Patimo, yeretswe ibintu byinshi kandi bikomeye. Yeretswe inyamaswa iva mu nyanja, yari iteye ubwoba kandi ikomeye. Mugenzi, mugenzi, mugenzi we, umbwira ubutumwa, igihe kirageze kandi kirasohoye, ubwo utazatunda kandi ntugure, uzabigenza ute ko wanze kwihana? Mugenzi, mugenzi, mugenzi we, umvira ubutumwa, igihe kirageze kandi kirasohoye, ubwo utazatunda kandi ntugure, uzabigenza ute ko wanze kwihana? Hariho akanwa kavuga ibikomeye, hariho amagambo yo gutuka Imana. Ese aho mugenzi wowe utihana, ubikoreshejwe n'imirimo ukora? Mugenzi, mugenzi, mugenzi we, umbwira ubutumwa, igihe kirageze kandi kirasohoye, ubwo utazatunda kandi ntugure, uzabigenza ute ko wanze kwihana? Mugenzi, mugenzi, mugenzi we, umvira ubutumwa, igihe kirageze kandi kirasohoye, ubwo utazatunda kandi ntugure, uzabigenza ute ko wanze kwihana? Niho ubwenge bw'abanyabwenge buri. Ufite ubwenge wese n'abari uwo mubare 666, n'umubare w'umuntu. Mugenzi, mugenzi, mugenzi we, umvira ubutumwa, igihe kirageze kandi kirasohoye, ubwo utazatunda kandi ntugure, uzabigenza ute ko wanze kwihana? Mugenzi, mugenzi, mugenzi we, umvira ubutumwa, igihe kirageze kandi kirasohoye, ubwo utazatunda kandi ntugure, uzabigenza ute ko wanze kwihana? Mugenzi, mugenzi, mugenzi we, umvira ubutumwa, igihe kirageze kandi kirasohoye, ubwo utazatunda kandi ntugure, uzabigenza ute ko wanze kwihana? Mbega ukuntu bizaba byiza tugandagaje mu bwami bwawe iyo mu ijuru, amarira no gutaka ntituzabyibuka, abaye amahoro adashira, hazabaho iteraniro rikomeye rikomeye, ubwo abera bazareba mu maso yawe, bazamenya ko ari wowe wabambwe ku musaraba, bakakwica urupfu rubi, ariko noneho ntabwo waheze ikuzimu, ni wowe mfura yo kuzuka. Hazabaho iteraniro rikomeye rikomeye, ubwo abera bazareba mu maso yawe, bazamenya ko ari wowe wabambwe ku musaraba, bakakwica urupfu rubi, ariko noneho ntabwo waheze ikuzimu, ni wowe mfura yo kuzuka. Igihugu cyarimbishijwe kuva isi iremwa, igihugu kitabamo induru, kurira cyangwa gutaka ntibiba mu ijuru, abaye amahoro adashira, hazabaho iteraniro rikomeye rikomeye, ubwo abera bazareba mu maso yawe, bazamenya ko ari wowe wabambwe ku musaraba, bakakwica urupfu rubi, ariko noneho ntabwo waheze ikuzimu, ni wowe mfura yo kuzuka. Hazabaho iteraniro rikomeye rikomeye, ubwo abera bazareba mu maso yawe, bazamenya ko ari wowe wabambwe ku musaraba, bakakwica urupfu rubi, ariko noneho ntabwo waheze ikuzimu, ni wowe mfura yo kuzuka. Ibyangombwa byo kubona umurage w'ijuru ubu twamaze kubishyikira, inzandiko zibyerekana twaziherewe ku musaraba i Gologota. Ibyangombwa byo kubona umurage w'ijuru ubu twamaze kubishyikira, inzandiko zibyerekana twaziherewe ku musaraba i Gologota. Hazabaho iteraniro rikomeye rikomeye, ubwo abera bazareba mu maso yawe, bazamenya ko ari wowe wabambwe ku musaraba, bakakwica urupfu rubi, ariko noneho ntabwo waheze ikuzimu, ni wowe mfura yo kuzuka. Hazabaho iteraniro rikomeye rikomeye, Ubwo abera bazareba mu maso yawe, bazamenya ko ari wowe wabambwe ku musaraba, bakakwica urupfu rubi. Ariko noneho ntabwo waheze ikuzimu, ni wowe mfura yo kuzuka. Ariko noneho ntabwo waheze ikuzimu, ni wowe mfura yo kuzuka. Ndagira ngo mbamenyeshe ikibabaza Yesu, kikamutera agahinda n'imibabaro. Indahiro yawe y'uko utazasubira inyuma, iminsi yaba mikeya byose bigahinduka. Garukira Umukiza, bimutera agahinda, yakuviriye amaraso kera ku musaraba, agutegeye amaboko ni wowe wategereje. Garukira Umukiza, uruhuke umutima. Nawe garuka. Garukira Umukiza, bimutera agahinda, yakuviriye amaraso kera ku musaraba, agutegeye amaboko ni wowe wategereje. Garukira Umukiza, uruhuke umutima. Umwuka avuga yeruye yuko bamutuka ati: kandi iyo banutse bituma nigendera. Banukira mu magambo n'ibikorwa bakora, ni nabo basubiza Yesu ku musaraba. Nawe garuka. Garukira Umukiza, wimutera agahinda, yakuviriye amaraso kera ku musaraba, agutegeye amaboko ni wowe wategereje. Garukira Umukiza, uruhuke umutima. Garukira Umukiza. Garukira Umukiza, wimutera agahinda, yakuviriye amaraso kera ku musaraba, agutegeye amaboko ni wowe wategereje. Garukira Umukiza, uruhuke umutima. Umwuka avuga. Ibuka Umwuka Wera wari waroherejwe, waguteraga urukundo rwo gusanga Umukiza. None ndababazwa nuko urukundo rwakonje, kandi ibikorwa bibi birutera ibitotsi. Garukira Umukiza. Garukira Umukiza, wimutera agahinda, yakuviriye amaraso kera ku musaraba, agutegeye amaboko ni wowe wategereje. Garukira Umukiza, uruhuke umutima. Nawe garuka. Garukira Umukiza, wimutera agahinda, yakuviriye amaraso kera ku musaraba, agutegeye amaboko ni wowe wategereje. Garukira Umukiza, uruhuke umutima. Dore inama Yesu. Dore inama Yesu aguha nuko wagaruka ubu, agutegeye amaboko ni wowe wategereje. Ati ngwino mwana wanjye, we kujarajara utyo, nakuviriye amaraso kera ku musaraba. Garukira Umukiza, wimutera agahinda, yakuviriye amaraso kera ku musaraba, agutegeye amaboko ni wowe wategereje. Garukira Umukiza, uruhuke umutima. Garukira Umukiza. Garukira Umukiza, wimutera agahinda, yakuviriye amaraso kera ku musaraba, agutegeye amaboko ni wowe wategereje. Garukira Umukiza, uruhuke umutima. Ningera mw'ijuru nzahera ko mu bitagatwenge, kuko ntazongera kugaruka muri iyi si y'imibabaro. Nitugera mu ijuru tuzaba dutaye imiruho, ntabwo tuzongera kugaruka muri iyi si. Oya, oya, oya. Ningera mu ijuru nzahera ko nkubita agatwenge, kuko ntazongera kugaruka muri iyi si y'imibabaro. Nitugera mu ijuru tuzaba dutaye imiruho, ntabwo tuzongera kugaruka muri iyi si. Oya, oya, oya. Umwami Yesu azabwira Imana Data ati: "Nguyu mugeni nkuye mu isi." Ntabwo azongera gusubira muri iryo mibabaro. Oya, oya, oya. Umwami Yesu azabwira Imana Data ati: "Nguyu mugeni nkuye mu isi." Ntabwo azongera gusubira muri iryo mibabaro. Oya, oya, oya. Imana Data izabwira umwana wayo ati: "Burya ntiwaruhiye ubusa." Oya, hazaba hari umunsi mukuru mu ijuru, uwo munsi ntabwo urigera kubaho uhereye ku kurema kw'isi. Imana Data izabwira umwana wayo ati: "Burya ntiwaruhiye ubusa." Oya, hazaba hari umunsi mukuru mu ijuru, uwo munsi ntabwo urigera kubaho uhereye ku kurema kw'isi. Umwami Yesu nawe azishima bikomeye, kuko azaba abonye umugeni watabarutse. Azabwira Imana Data ati: "Ngaba bamwe ku musaraba, ntabwo bazongera kugaruka muri iyi si." Oya, oya, oya. Umwami Yesu nawe azishima bikomeye, kuko azaba abonye umugeni watabarutse. Azabwira Imana Data ati: "Ngaba bankuye ku musaraba, ntabwo bazongera kugaruka muri iyi si." Oya, oya, oya. Ntabwo bazongera kugaruka muri iyi si. Oya, oya, oya. Ntabwo tuzongera kugaruka muri iyi si. Oya, oya, oya.